si wakare watashe ku mutima wundi yabaga waruziko ngukunda ni wakabaye ushidikanya ku maranga mutima yanjye kuri wowe kazuba we iturize ndagukunda birenze urukundo ndarufite ku bwinshi kwita ku magambo reba ibikorwa mukunzi mukunzi urukundo ndarufite urukundo ndarufite ku bwinshi kwita ku magambo reba ibikorwa mukunzi mukunzi urukundo ndarufite simikufishije girana ni umutima ugurumana n'amasare mana ubutare kurana urukundo nijoro n'amanywa sumunyenge wo mu gitanda n'ururamba z'urwaganya gusa biragoye kubimenya kubihamya sibyabaswa aba kwisabanse bya wiyo ngenda mu misozi n'ibibaya nta kindi kingenzi usibye kamera mbi bashaka kuntokora batitaye ku mingongo iri mu maso ya bo bashaka kukugira inama kuko uzagenza ubuzima bwa we gusi cyo nzi neza nuko ngukunda urukundo rushikamye runtuye ku mutima rudatuma ntuza sinagwirengagiza niyo naba mbishaka sinabishobora urukundo narufite ku bwinshi kwita ku magambo reba ibikorwa mukunzi mukunzi urukundo narufite ku bwinshi kwita ku magambo reba ibikorwa mukunzi mukunzi urukundo ndarufite bebe urukundo ndarufite nze kwa gada nuda mukunya nze nzatakada nzadakada nzanasada nzaba mu mwijima kukuritara ntacyo nkudutisha muri iyi si yaba bagenzi cyangwa bayisi ntagufite mbameze nk'icyayi yo nta sukari ndi ku mihadi ni wowe umpa akanyamuneza mwari ni wowe sengeri iyo ndi gusari ni wowe sangira nawe futari wowe utuma nshira uburakari ndagukunda kandi ni nako bizahora wikwita ku magambo reba ibikorwa nkora abavuga rekana nabo bizabagora kuko nubwo bavugana n'umwe uzakurongora uretse jya ugukunda bifite muri gahunda bebe urukundo ndarufite ku bwinshi kwita ku magambo reba ibikorwa mukunzi mukunzi urukundo ndarufite urukundo ndarufite ku bwinshi kwita ku magambo